Akoze cyane Etienne Karekezi nkuko mwakunze kubikurikira twahaye cyane ijambo abofishiye babiri muri batatu bakiriho bari bagize komite y'ubumwe n'amahoro yakoze kudeta abo ni Colonel Laurent Sherubuga na Colonel Aloyse Simba bombi bari bakiri ba major umwe mu bakiriho Colonel Bonaventure Ntibitura niwe utaritabira ibiganiro byacu ariko ntimuzarambirwe kuko twifuje kumenya ibi byabaye babitwibwiriye mukanya Colonel Simba aragaruka mu kiganiro adufasha gusubiza ibibazo mwakomeje kwibaza muti ko Juvenal Habyarimana yari inshuti ya Kayibanda kandi ko Kayibanda yakundaga Habyarimana byagenze gute kugira ngo Kayibanda yitaba Imana atagira kivurira uburyo yagombaga kwitekera kwishakira inkwiye kwitekera hanyuma ariko ubutoboreje dogutera k'ingene ngo ajya kumupreba dogutera k'ingene yaguyeyo yatubwiye nyine ko ameze nabi. Perezida Kayibanda kimwe n'abayobozi bakuru bari muri leta yibarizwe icyaha cyo kugambanira leta urukiko ruteranira mu Ruhengeri ku itariki ya 12 Kamena umwaka w'1974 siko harabaye urubanza kandi waregaga yari Kavaruganda. Kavaruganda Yosefu yari umushinjacyaha yunganiwe na Theoneste Lizinde wari umukuru w'ibiro by'igihugu bishinzwe iperereza na leta Nshima Barezi umucamanza mukuru yari Major Bonaventure Ntibitura ubu ni Colonel uri mu zabukuru. Muri iki kiganiro murumva bwa mbere umuntu wari mu buyobozi muri leta Kayibanda wemeza ko ari mu bateje imvururu mu gihugu nicyo zari zigamije. Nabituma kwa no muri sirote deriteje na do sirote yari Colonel Kanyarengo. Turumva umwe mubirukanwe mu mashuri ubu ni impuguke wigisha muri kaminuza arasesengura icyo yumva cyaba cyaratumye kudetiba. Wibuke ko Kayibanda bamukuyeho yagombaga guhindura nanone manda yako manda ubundi zari manda ebyiri yaragiye kwiha noneho manda indeterminée. Abanyapolitiki bafunzwe nyuma ya kudeta batungwaga n'iki cyane cyane ababaga bakiri muri za kasho batarajyanwa muri gereza nkuru. Amakuru twamenye n'uko bahabwaga ku iposho ry'abasirikare bo mu kigo cyo mu mujyi bafungiyemo. Murumva uwabagemuriye akabizira ntabwo nekureka abantu ngo bitwe inzara kandi ifite uburenganzira bwo kubagaburira. Umwe mu mpfubyi z'abanyapolitiki bize amategeko afite uko asobanura icyaha cyakozwe kuri abo banyapolitiki. Icyaha cya leta nk'uku kiba ari icyaha kiri drodre sociale kuko kiba cyahungabanyije n'abaturage. Izo nizo ngingo nkuru twabateguriye muri kino kiganiro cy'uyu munsi muri Isanga. Muri Isanga ni ikiganiro cy'ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Ikiganiro cy'uyu munsi turagitangirira ku rubanza rwabereye mu rukiko rudasanzwe rwateraniye mu Ruhengeri ahitwa Musanze. Muri iki gihe urubanza rwaburanishije Perezida Grigori Kayibanda n'abandi bari muri leta ye. Urubanza rwatangiye ku itariki ya 12 Kamena umwaka w'1974. Urwo rubanza rwarangiye ku itariki ya 2 Nyakanga uwo mwaka rusabira igihano cyo gupfa Perezida Kayibanda n'abandi batandatu bari muri leta yaribo Godefroid Nyiribakwe wari umunyamabanga wa leta, Eli Ntarikure wari umunyamabanga mukuru muri presidence, Ali Pehodari wari umunyamabanga wihariye muri presidence, Melchior Gasamunyiga wari umuyobozi mukuru muri presidence na Lieutenant Habimana Siridio wari ushinzwe iperereza. Ijwi rya Amerika rifite icyizere cyo kugera bidatinze ku nyandiko zuzuye z'uru rubanza n'uko bimwe mu bihugu by'amahanga byarukurikiranaga tuzabibagezaho. Turizera ko Colonel Ntibitura Bonaventure wasabwe kuba umucamanza mukuru kubera ko yari umwe mu bakoze kudeta, ari umwe mu bagize komite y'umwe n'amahoro, urwego rukuru rwa leta azatubonera akanya. Mu gihe abo baburanaga bamwe bari muri gereza ntibashoboraga kwitaba kubera ko nta ntege bari bafite kubera inzara n'uburwayi, abandi bari barapfuye. Mbere y'uko urwo rubanza rutangira, wari prefe mu Ruhengeri Kabanda Celestine yimuriwe kuyobora prefetura ya Gikongoro asimburwa na Prote Zigiranyirazo wari ku Kibuye. Yaraje gukora iki? Arabanza kutubwira ibyazi kuri urwo rubanza. Nziko harabaye urubanza kandi
waregaga ndatekereza ko yari kavaruganda niwe waregaga bo ubwo rero amaze kurega urubanza namaze gucibwa sinzi niba hari role administrative yari afite ku byerekeye prisonnier cyangwa kropa aho rero niho ubwo nyine bagiye babaho izina ryanyu riza ariko nyine nkavuga nti nkawe nka prefe wa Ruhengeri wategekaga prefetura ifungiyemo abanyapolitiki bakomeye ntabwo wigeze ugira kanunu ngo umenye aho bafungiwe uko bafunzwe ntabwo wamenya aho bahambwe ntabwo uko bapfuye ntacyo ugeze umenye ndakubwira ko nta muntu washoboraga kwemisa mu bintu bya prisonnier politique ari umusivili nta muntu washoboraga kwemisa mu bintu bya prisonnier politique et d'ailleurs si ibyo gusa bizinde ibintu yakoraga muri sirote nta munyarwanda wundi nta munyarwanda sirote umusivili rero n'abasirikare ndibwira ko nta washoboraga kugira ikintu avuga kuri rizinde ariko wowe rizinde avuga ko wamutegekaga aravuga ati zigira nyirazo yarantegekaga ageze mu Ruhengeri sinanahageraga niko yasize abyanditse avuga yuko wowe wari ufite imbaraga zikomeye uvuga ati ni umusaza wa muka perezida bari bamuzanye hano kugira ngo mbese nizo mfungwa zicungire hafi perezida agira ngo hatagira n'umuntu uzazikoraho hatagira n'uzapfa azana umuntu yizeye kugira ngo abarinde iki kintu koko perezida yaba yaragusabye kumurindira abantu kugira ngo atazagira upfa kubera ko perezida yavuze ko byamubabaje amaze kumenya yuko abantu bapfuye bo abantu bashoboraga kwibwira yenda ko simbirizi ko ari mission speciale uretse ko le domaine le préfet ubundi aba ari responsable superviseur wa les services muri préfecture ariko hari ibyiciro by'abakozi bakoraga muri préfecture préfet atagiragaho ijambo na busa atagiragaho control atatangagaho raporo atagiraga ati ni abacamanza abantu muri service judiciaire na bakamaza ubwo n'abaprisonnier bien sûr inzego zose magistrature assise magistrature debout ntabwo préfet abafiteho quoi que ce soit bien sûr en premier lieu abasirikari en premier lieu abasirikari abo ngabo nta jambo préfet yari afite ku musirikari niyo yaba ari de grade niyo yaba ari caporal nta jambo nta tegeko nta control préfet yashoboraga kuba afite isirituwari umusivili igihe hari abaperefe b'abasirikari icyo gihe sese petetere otorosho kandi byabaye mu gihe muri periyode yakurikiranye na kudeta amezi nk'atatu hanyuma kuri amezi atatu nibwo hagiyeho abaperefe b'abasivili hari umunyapolitiki mwaba mwibuka wo muri 73 wafunzwe nyuma ya kudeta kubera ko mwari depute mwari mukuze hari ibintu mwari muzi hari umunyapolitiki mwibuka mukavuga muti aba ngaba bambwiye ko bari bafungiye mu Ruhengeri mu gihe nari prefe ega urashaka ko nkubwira ngo ibi naba mbizi ibingibi narabikurikiye ibingibi c'était un domaine tout à quoi abantu b'abasivili batagomba kujyamo ibintu byari izinde ibintu byari izinde nta muntu washoboraga kubijyamo ari umusivili n'abasirikari simbizi j'ai l'impression ko n'abasirikari nta wajyaga mu bintu byari izinde yategekaga hose yategekaga abaministre antuka twese twaramutinyaga ibintu byari izinde abantu bose babigenderaga kuri mu nyandiko Theoneste Rijinde yasize hari aho yavuze ngo mese zigira nyirazo wari prefe ku Kibuye yajanywe mu Ruhengeri
wari ministre wa interior w'icyo gihe ministre w'ubutezi w'igihugu w'icyo gihe Kanyarengwe atabishaka kandi na directeur general wa Sûreté Nationale ngo ushinzwe iperereza ariwe Bizinde atabishaka ati zigira nyirazo ageze mu Ruhengeri niwe wishakiye Dr. Hakizimana Cyprien mbese koko uyu docteur nime mwamurokurise wambwiye uti ndamuza ariko se wigeze ugira uruhare mu kumuhakazi hariya mu Ruhengeri Oui, venez, c'est vrai, kuva le début. Urumva noneho naba naragiye kurokurita abantu bakorana nari izinde avec quel privilège. Ariko hari ikintu ntumva bwana zigira nyirazo kuki uvugwa muri iyi dossier cyane kandi wowe umbwira ko arufite inshuti nyinshi z'abanyenduga ku mubyeyi wawe Magera yababaniye neza ko muramu wawe Habyarimana yababaniye neza biterwa n'iki icyo kibazo cyawe ni très complexe me igituma abantu bamvuga ntabwo ari necessairement zigira nyirazo baviza régime nkuko bavuga kwa bavuga Habyarimana bo nta kunshobora kumuhunga nta kunshobora ku bavuga tout simplement kugira ngo bankurikirane kugira ngo banduze image ya Habyarimana Habyarimana ngira ngo warakurikiye Habyarimana ntabwo Habyarimana yakundaga abanyarwanda Habyarimana ntabwo yangaga abatutsi Habyarimana ntabwo yangaga abanyenduga ngira ngo ziko yari n'inshuti ya Kayibanda pote izigira nyirajo ati Habyarimana yari inshuti ya Kayibanda niko byari bizwi ndetse muribuka ko mbere ya kudeta Kayibanda yasubizaga bamubwiraga ko ubutegetsi bazabuhirika ko bidashoboka Habyarimana atabirimo byari byo mwumvise ukuntu Perezida Habyarimana yasabye umusirikare w'inkoramutima nyakwigendera Colonel Eli Sagatwa kwita kuri Perezida Habyarimana mwarabyumvise hano ku ijwi ry'Amerika bivugwa na Sebatware Andrea wari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu mbere ya kudeta nyuma kaza kuba prefe wa prefetura ya Kigali ko Sagatwa yajyaga irwerere buri munsi kureba Perezida Kayibanda muriwe mu Ruhengeri mbere yo kugezwa mu rukiko nabwo Colonel Eli Sagatwa aramusuraga ku itariki ya 16 ukwakira umwaka w'1974 nibwo Kayibanda yajyanywe iwe igitarama agiye gushyingura umufasha we arahaguma nabwo Sagatwa akamusura ibi byose biragaragaza ko Habyarimana yashatse gukurikirana imibereho ya Perezida Kayibanda none se yakoze iki mbeshe yaba yarahawe amakuru nyayo Colonel Aloyse Simba numwe mu bari muri komite y'ubumwe n'amahoro bari 11 aratubwira ibyo bamenye ku minsi ya nyuma ya Perezida wakuyeho Gerigori Kayibanda nuko Perezida Habyarimana yabyifashemo murakoze cyane kuba munyakiriye minsi ya nyuma Perezida Kayibanda yagize ibibazo bikomeye hanyuma turi mu nama ya komite pour la paix internationale baje kubwira Habyarimana ko Kayibanda amerewe nabi hanyuma Habyarimana yohereza Dr. Akigene niwe wari umuganga we wajya kumurebera uko Kayibanda ameze ajyayo aguyeyo azaduha raporo akubwira ko Kayibanda amerewe nabi ko abantu bamukoreraga bose birukanwe ko pratiko mu basirikare bajya kumurinda birukanaga abakozi be ku buryo yagombaga kwitekera ishakira inkwiye kwitekera hanyuma ariko ubutokohereza Dr. Kingene ngo ajya kumureba Dr. Kingene yaguyeyo yatubwiye nyine ko ameze nabi ko atagira mukozi agwete niba aduhaye raporo ivuga yuko nta bakozi afite ko amaze kuvuga ngo amerewe nabi twatekerezaga ko azamuha abantu bo kumufasha
ariko yatengeze zagatwa ngo naje kureba ibyo bintu kandi noneho abyiteho afashe abo bantu kugira ngo Kayibanda abone amufashe. Icyo nakubaza Kayibanda ubwo amaze kwitaba Imana mwarabimenye aho mwari muri komite yanyu Habyarimana wabonye arabyakiriye ate afite Kayibanda apfuye barabimenye batubwiye ko Kayibanda yapfuye turi mu nama ya komite nibo yatumye uruko tugeza nyine turatite ka tekereza ko Habyarimana azagira icyo akora hanyuma ntacyo kindi twakoze nta desiziyo twafashe ku mutwe ndamenye kuruta ko ndavuga ko ndavuga ko nibuka ibyo ko raporo akingene yaduhaye ariyo yanyuma duheruka nyuma ataje kumva ko Kayibanda yapfuye nk'abandi bantu bose ntabwo twongeye kubona amakuru y'ibyo hanyuma ukaba uhamya ko wabonye Perezida Habyarimana ababajwe n'urupfu rwa Perezida Kayibanda. Nigeze kwakoze inama no ku bindi bintu nyine ngo baza kumubwira ko yitabye Imana Kayibanda noneho mbona Habyarimana ababaye ku mutima nawe nyine avuga asa n'ufite ikimwaro yari ababaye cyane rwose babonaga ababaye kuko na se yitabye Imana ariko baraporo y'izo zizo bantu babonaga yari ababaye Kayibanda wabonaga ababaje Habyarimana mu maso kurusha uko ese yari ababaje kuko tuwe byinshi yari yarabaye afunze yari abyite kuko ashobora kumva ariko Habyarimana yari ababaye ngomba ko yari ubwiritaga ko apfuye kandi ko azamubaza ikiganiro twari twarateguriye Abanyarwanda ku mateka yabo kigiye kurangira hasigaye ikiganiro kimwe mbere yuko tugisoza uri mu bagitangiye nagira ngo nkubaze ubona hari icyo cyagezeho ubona hari icyo cyafashije Abanyarwanda mu mateka yabo abaganisha imbere ndetse uko hari icyo byagezeho kandi uko n'ubwise abantu bakora komandere nemu na ngaho mbareza n'ubwise abana bavuga ko babyumvise ko bizumwe babyumvise numva n'abandi n'abanyarwanda bibaza uko byagize ntabwo tubizi byose ariko numva byarageze akamaro kuko byafunguye byuze imitima ya bamwe ahubwo nagira ngo nkubwire yuko abantu benshi bagushimira ko warakoresheje ikiganiro kuko byibuze abantu bamenye ko byagenze nubwo batabimenye byose ariko bashoboye kumva nyine uko byagenze kuri zuma ubwo rero abantu ndakubwira ko abantu barigushimira kuko ni ikiganiro cy'amateka gituma abantu bashobora kumva nyine uko ibintu bimeze nuko byagenze mbarira zuma upfuye ntibashobora kumuzura nabo Habyarimana yarapfuye nawe ntashobora kugira icyo yakora nari izindi bakuvuga ntacyo ashobora kugira icyo yakora ndongera gusubiza ko yababyumvise kuvuga ngo Habyarimana ashaka kuvuga ko ibyo duha na Habyarimana mvuga ko tutakira koze kurumani we responsable kuko umuntu utwara izindi wagiyemo utwara abantu nkuko bamwe babivuga cyangwa kuko nagina inasi yatubwiye nkuko yavuze muri mirongo inani funga yatangaga imbogamarega kubanye igitarama yamaze gufunga rezinde akavuga noneho ko ari rezinde yabishe niba ari na rezinde yabishe babishe arimo bareba yagomba ibe responsable yagomba kumenya ko ateka igihugu nubwo nabo bantu bapfuye kandi ariwe wabahagaritse yagomba kumenya uko bameze abamwiginaho yitabye Imana nuko nyine ahubwo ndabona igisigaye yari kuba basaba imbabazi. Muzehe Simba ndabashimiye cyane. Murakoze namwe. Washington, Ijwi rya Amerika.
Perezida Kayibanda yabaye imfungwa ya mbere ya politiki mu Rwanda muri Repubulika ya kabiri, abari bakatiwe urwo gupfa bahinduriwemo gufungwa burundu. Perezida Kayibanda ahabwa imbabazi, ariko hari abandi benshi batamenye wirengero baguye mu maboko ya leta, bafunze, barapfa, barahambwa, imiryango yabo ntiyabimenya. Iyi dosiye tuzayigarukaho mu biganiro byacu bitaha, tureba uko leta yemeye icyaha ndetse ikagenera icyo yise impozamarira ababuze ababo. Muri kano kanya ndifuza ko musubiza amaso inyuma abo bantu bagifatwa, mwibuke ko bafungirwaga kure y'iwabo batagira ubagemurira. Twamenye ko bagemurirwaga n'ibigo bya gisirikare mu mijyi bafungiwe mu Kugisenyi. Hari hafungiwe Edi ntari kure na ba Godefroid Nyiribakwe na ba Melchior Gasamunyiga. Muribuka ko bagendeye rimwe, ari abantu bagera kuri batanu bakoraga muri presidence bajyanywe nari izinde. Twabibwiwe na Anthony Muganga mu biganiro byacu byahise. Abo rero twabonye uwabagemuriye, ariko arabihanirwa, afungwa imyaka irenze ibiri ndetse ahita yirukanwa mu gisirikare. Icyemezo cyo kumufunga cyafashwe na etat major. Birumvikana Ijwi rya Amerika ryamenye ko akiriho, atuye mu karere ka Muhanga mu Rwanda. Oui, allô? Oui, mukomere. Nimuzengirumpatse tuvugana. Nimuzengirumpatse Anania. Ni Venuste Nshimimana hano ku Ijwi rya Amerika. Yego. Bambwiye ko ari igikorwa cy'indashyikirwa wakoze, nagira ngo tuganireho. Maze iminsi nkora ibiganiro ku mateka y'u Rwanda, cyane cyane ngaruka ku nkurikizi za kudeta muri 73. Mu bushakashatsi nakoze nza gusanga hari igikorwa cy'indashyikirwa wakoze uri ku Gisenyi. Nagira ngo nibo byemeye tukiganireho. Ndabyemera bose mushaka kongeraho. Amakuru mfite arambira ko wagerageje kugemurira imfungwa zari zihari. Ibyo nibyo koko icyo gikorwa uragikoze? Igikorwa. Cyarabaye kuko icyo gihe wajoroye iyo ofisi z'umwe ni yagombaga kugemurira aba iruba politiki bari bano. Hanyuma yasanga ibyo byashize akabashyiraza konseri. Njye nzabikoze, ariko umuntu w'umwazi wanjye avuga yuko ndashaka yuko bene wacu batungwa n'ibishyimbo n'umutima bidahiye, unashaka yuko batungwa na za konseri. Hanyuma ibyo bikuviramo gufungwa? Byaviremo gufungwa imyaka ibiri n'iminsi 20. Mbere yuko tugera kuri ukuntu wafunzwe, abo bantu wagemuriraga urabibuka? Abo bantu wagemuriraga bamwe ndabibuka, abandi ntabwo mbibuka. Wanyibutsamo bamwe? Uwitwa Nyiribakwe, hari na muramu wa wari Perezida Kayibanda, inzira ye ntabwo ndizi. Yitwa Kalisa. Waba wibuka igihe baviriye ku Gisenyi bajyanwa mu Ruhengeri, cyangwa se bakomeje gufungirwa ku Gisenyi? Oya, ntacyo bizi rwose. Nagiye ngewe ngirayo mbasangayo, ubwo nari mvuye muri kompanyi d'etat major i Kanombe. Banshagurira ku Gisenyi. Hanyuma ugeze ku Gisenyi, igihe wari officier de semaine, nawe uragemura? Ndi ku Gisenyi niho nagemuye. Ni ukuvuga rero yuko ka militeri ya Gisenyi niyo yatungaga imfungwa za politiki zari zifungiwe ku Gisenyi? Niyo yatungaga abanyururu ba politiki, bakareba n'ibishyimbo n'imitsima bihari cyo mu munyururu, basanga bidahari bakabashyira za konserve. Wowe se wabashyiriye konserve, wabashyiriye umutsima, wabashyiriye iki? Njyewe nagiyeyo nsanga ibishyimbo n'umutsima byashize. Ubu nagarutse mu kigo, hari bagaziniye witwaga Price Indege, noneho mubwira ngo afungure bagaze azane za konserve. Mfata abasirikare bandi batanu turajyana bamutwaje turabashyira. Noneho
muri yo tuna witwa ngayinteranya asangayo niwe wagiye wandeze muri ta majoro yuko ndashaka yuko mene wacu batungwa na nibishyimbo n'umutsima bidahiye ndashaka yuko batungwa na za konsefi nuko byagenze. None se igihano ninde wakiguhaye, wahanwe na eta major cyangwa se wahanwe na komanda wo kugisenyi? Icyo giye komanda ari havuga intore, komanda yari nde? Barihuta. None se uwaguhaye igihano ni barihuta cyangwa se ni serubuga? Ninde waguhaye igihano? Yavuye muri eta major. Icyemezo uwitwa Barihuta niwe wakoze ndetse wanditse abyoroza muri eta major. Eta major itegeka yuko nge mba arete. Ubwo bavuze ko bagufunze, umuryango wawe wo wagumye kuba mu kugisenyi byagenze gute? Umuryango wanje bawuhaye imodoka kibageza bacu igitarama bahita Muhanga. Eh, bahita Muhanga. Muze nagira ngo nkubaze, bagufungiye he? Bagufungiye kugisenyi, bagufungiye mu Ruhengeri? Bafungiye ku gisenyi. Ubwo ni mugoroba nyine banjanye ku gisenyi hagana ku Kivu ku masaa cyenda y'ijoro. Hazi umutika simuzi ngo yisohoke ngeze i Kigali banjyana muri leta batware rero bambaza nyine uko byagenze, babwira uko byagenze. Twari dufungiye ahantu bita Rukomera, bukeye batujyana muri Kave hasi utabona ko bwakeye cyangwa se yuko bwije kuko ari nijoro cyose. Ubwo aho ngaho i Kigali hari hari diregiteri wa perezida w'umugome rwose arangije abagome bose bava ku isi atwicira inzara. Inzara neza rwose, amafi agatuma umutwe. Bamwe basanze barakakaye barapfuye. Nibwo nyine hari umufisiye umajoro wari umujyanama ngo wa perezida w'umugira neza niwe wabwiye uwo mudiregiteri wa perezida ngo nasohora abantu. Yaravuze ati usibye abantu bene wanyu inyamaswa zo wazisuwe kwiya. Uwo majoro naramumenye rwose mu kanya ndamukubwira ariko akagira Imana yitwaga Benda. Aha, ndamuruzi. Benda Sabe ni umugiraneza cyane. Yego. Ategeka umudiregiteri wa perezida ngo yaje gutekesha bata nuko batekesha amata barazana guha umuntu twari ukumbura umunwa bakamuhesha ikiyiko kuko ntabashobora kwibumbura umunwa. Haciye iminsi mikeya hari bivuye ubu majoro ubwo bagihasiyo yo kurya mu Ruhengeri muri speciale. Tugeze muri speciale rwose twafashwe neza cyane, twafashwe neza cyane baratugaburiraga njyewe ngira n'amahirwe rwose Imana twari turi kumwe bamfungira mu kasho ka mbanda muri shefu yasanze izo yanditse hari ibiringiti byinshi mbese yaryamaga rwose ahantu nuko mbwira abandi banyiruru twari twazanye bari hasi ngewe na nibwo ndi muri etaje hejuru ngewe nageze Imana nageze kwa mbanda yabaye shefu nuko umudiregiteri rwose yadufata neza cyane rwose yaratugaburiraga. Uyitwaga nde umudiregiteri wabagaburiraga? Sembagare. Biranshimije kumva umuntu uvuga neza Sembagare kubera ko abandi bamuvugaga nabi bavuga ko yicaga abantu. Ngewe yagiriye neza rwose na kwiyo kipe yagiriye neza. Hari abandi banyapolitiki wasanze aho muri speciale wibuka? Abo twari turi kumwe ndabibuka bamwe mu bitwa bitorwa. Muri prison speciale yo mu Ruhengeri wahamaze imyaka ingahe? Nahamaze kuko ikigali ntabwo nahatsinze cyane ubwo nahamaze nk'umwaka n'igice hari. Hanyuma bakurekuye babanje kukuburanisha cyangwa barakubwiye gusa ngo itahire igendere? Banyanye kuburana bari biri batuyumvira rege bamaye gitwa ni mwura mu Ruhengeri ingeze Kigali nkuri Kigali ingeze igitaramo iwacu. Iyo utekereje yuko bagufunze bakuziza kugemurira abo banyapolitiki bene wanyu, usanga warazize ukuri cyangwa usanga wararenganijwe? Usanga barandenganyije kuko ntabwo nari kureka abantu ngo bicwe inzara kandi mfite uburenganzira bwo kubagaburira. Wakoze igikorwa gikomeye cyane ukwiye gushimirwa. Ni ibikorwa bikomeye mu bihe bikomeye nk'ibyo ngibyo
nibikorwa byitwa ibikorwa by'ubutwari ineza burya uyisanga imbere turagushimiye cyane kuba wagize n'ubutwari ukemera kuganira n'ijwi rya Amerika kugira ngo ubwire abanyarwanda ku rukundo ruruta byose urakoze ndagushimiye ndabashimiye nanjye nawe turagutumiye kurikira ijwi rya Amerika aho uri hose haba kuri radio kuri telefone no kuri mudasobwa nawe turagutumiye tuziheze uraritswe buri munsi saa 10 umwuka mubi wavugwaga mu Rwanda mbere ya kudeta muri 73 watezwaga hanini n'abamateka yagaragaje kuba ari n'ishyirahamwe ryitwaga Comité du Salut Public bari bagizwa hanini n'abanyeshuri bigaga muri kaminuza y'u Rwanda i Butare nibo bateje umwiryane mu mashuri birukana batutsi abandi baricwa ijwi rya Amerika yakoze iperereza ibona umugabo witwa Alphonse Hakizimana wemera ko yari mu bateje izo mvururu ubyemera ubyigamba uvuga abamutumaga nibyo bari bagamije yategekaga ibiro bishinzwe abinjira n'abasohoka ku kibuga cy'indege Kanombe muri 73 nyuma ya kudeta yagiye mu biro bikuru bishinzwe iperereza akurana na Theoneste Bizinde ari no mu bateje impagarara ku munsi w'ubwigenge ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 7/73 aratangira atubwira uko byari bimeze nyamirambo kuri uwo munsi Jena Afrika yeranze mwefi na Roma ngo kayibana do bana mikuru ampana ngo enje num au costume bleu, dont le programme n'était pas prévu, s'avança le général lui dit, va-t'en, le peuple n'a plus besoin de toi. C'était moi, Hakizimana Alphonse. Ah, nous avons Kayibanda Gugenda, Batura Geneva Tugushaka. Non, vous avez un Africain qui a vu. Jena kuzi za reverence ni excellence monsieur le président. Nawe kwa kuronago. Nao wali bazi kwa huku na nisindiku sekiriti. Hako wali kwa ndajeri mbire. Bazi kumfa tanyumu. Wowe kwa walu hivere ye, nyigiri la wowe ibyo wakoze, ni mpamvu wabikoze. Yewe mpamvu nabikoze, na njie kugia Kayibanda, ko njie wana inara yanguanye nuhitko ministre Minani Froduwari. Ministre Minani Froduwari yara shingi tanga za makuru na turizme. Aliku huwa ngo, abanyaruhengeri ngo ni ibicucu ngo ni ibikiga ngo ni ibicucu mukubitira muri lopi muri hoteli yarebanaga na rasira yitwaga lopishi noneho umukomiseri wari uhari witwaga munyaruhango uvuka mu ruhengeri nawe wo kuri janza araza aramfata abesha ministre konfunze ariko gena ntuye nyamirambo aranjana ati ija mu rugo utagaruka mu mutwe Nu garam kamu mungkin dah gusiram muka, dah gusiram mereka. Ada bukti ye, bawa aku timu bela, bawa mana kanu mubirodi, dia joki si saukul ini guna kata. Hari ko muzay Hakizimana, hari kini hari monumf, wawe waraiye ukubis ministeri, Ni Minani na mukubis. Minani wara mukubis nda byumva. Umaze kumukubita ntibagufunga, no kuvuga ariko mwarimufatanje mwarimuhuje. Oui, rukora body yo. Mwarafatanyaga mwarimuhuje umugambi. None hanyuma rero buracya mu gitondo ubwo ni ku itariki ya mbere z'ukwa 7 n'umunsi w'ubwigenge aho kuguma mu rugo uragenda nawe ujya mu birori. Nda mu birori nk'abantu. Ujya mu birori nk'abandi ari kuhageze nabwo uteza akaduruvayo. Nabwo Kayibanda ibyuma bimaze kumupfiraho ngenge na meze nk'uje kugusongereza. Si nkubahuke kubera ko ukuze ibyo bintu wakoraga ninde waba ubigutumaga ko numva wasaga n'usomborotsa cyangwa bagiraga amahane nabitumagwa muri sirote derite jina de sirote yari koloneli Kanyarengwe Kanyarengwe niwe wakubwiraga ngo ubikore Kanyarengwe yakora umunyejanja umunyaruhengeri kuko yaje gucungurwa narizinde nyuma ni ukuvuga rero Kanyarengwe niwe wakubwiraga ngo ugende ubikore udurumbanye ibya Rwiri mesite emwa yagise noneho ubwo urashaka kumbwira nge kugusubiza inyuma gatoya ushaka kumbwira ko biriya bintu byose byabaye imbere ya kudeta byo mu mashuri nimwe bwo mwabikoraga nitwe ubwo ngewe diplome yo senke nari mfunzwe none se kudeta imaze kuba bahise bagufungura sibyo
bagufunguye bagushinza kahe kazi bansubije muri sirote directeri yari rizinde honest commander noneho ewe nkaba obligé kuraporta ibintu byose bibi biri kuvuga kuri etasha iri kuvuga mu mujyi wa Kigali kudete yarangiye abantu bakoranye na Kayibanda batangiye kubafata gerageza kumfasha kwibuka uribuka uko mwabafashe n'ukuntu mwagiye mubafunga bamwe hari igihe babafataga bakavuga ngo bagiye gufungirwa mu Ruhengeri bakabazanaho ese ni bande bajyanye mu majyepfo wamenye abo bafungiye mu majyepfo ni bande boku benshi baguye mu majyaruguru ntibabazanaga benshi mu Ruhengeri cyangwa ku Gisenyi bakabatireta nabi bakagira batyo tu konsoro hari nk'abo twakoranaga bitwaga ba Burengero Simoni n'abasembagari mwarakoranaga none sembagari nyirira sembagari twakoranye none si wowe uyubirebye usanga abo bantu ninde batangaga itegeko kugira ngo abo bantu bicwe boku benshi byabagara perezidansi kamen byabagara perezidansi none bikaba egizekite amategeko yavaga muri perezidansi ara perezidansi abusolimo ariko se Muzehe Hakizimana urashaka kumbwira yuko perezida wa repubulika Habyarimana ari watangaga itegeko ngo bajye kwica umunyapolitiki koko yes perezida wa repubulika abwiye gitegeje na duasirote ndashaka ko iki kiba hari ubwo cyamaru isogondo ariko bandi bavuga yuko ahubwo rizinde yabamwicanye na Habyarimana yavuze yuko babamwicanye kuri zinde yagendaga akabica Habyarimana atabizi oya ahubwo icyo gihe profite y'intumwa imwe gusa iturutse ya president noneho wawundi warabuze uburyo agaprofite niba bakubwiye umwe ukica babiri cyangwa batatu kandi bari bakubwiye umwe bu profite ruswa la mission vene de la president ndimo ndakomeza kubitekereza kubera ko bimo birandushya kugira ngo mbyumve kubera ko rizinde ni nayo bamureze bavuga yuko bari abantu ari we wabishe rizinde nyuma yewe rizinde nyuma we ntabwo uzi ko yaje gufungwa ndabizi nuwirwa muvunanyambo dona nge iredo munku onate mneze mate ensemble abimana nawe irete Sige bon mu mwari kapitaine umbyeriye tornado zitwara none se wamenya umuntu muri presidence watangaga iryo tegeko ryo kujya kwica abo bantu akaribwira rizinde ini mission ki yeje ya presidence ikazi kagira kwa directeur general le directeur general doit exécuter directeur general nawe rero akaja parmi ces subalternes ati mukore gucu ninde muntu wibuka rizinde yaba yarahaye nka misiyo yo kujya kwica abo bantu haramazi ndamwe mfite hano ushatse nago hamazi ndamwe ukambwira niba uyibuka ntawo ababe bibuka sonde le directeur de prison ariko nkaba ba ruri bikiye babasoma babizimana ba sendegeya bakarinda bandi bankundiye babutsitsi cyore nabarero bari hejuru yacu uwo butsitsi uramuzi na ndamuzi nyine muri kirutu yewe ahubwo yombaje n'uwitwa uwari ofisi yenga interanye ee hari na ngai nteranya nandi kurota oya ntabwo uri murota ahubwo ega sira kebita ukozi benshi kubyo namwe ahubwo mwahuye mukanekana mwese mukora muri serivisi imwe mutaziranye none uwo butitsi yagize ruhare ki mu kwica bari abanyapolitiki
Bujizi. Butiti, Alphonse Butiti. Mara genda kanyine bakaje ariko ubwo ubona ko waje kugira surveyor de prison ngo ndashaka kuyumunyururu umutegetsi urumuyobozi weju akamukwima donc mwaragendaga mukajya muri prison mukako mushaka bakamubaha ana ko nyine nima kwi directeur de prison komanda biseruka ubona aragize uruhe ruhare mu niko biseruka ina yafana biseruka urumva ari mu rwego rwanjye rero oya ariko uruhare yagize mu gukiza cyangwa se mu kugirira nabi bari abanyapolitiki hari uruhare yabigizemo biseruka yararenze kuko yarakomeye cyane nyine nawe yaravugaga rikijana yafatanyaga nande kubera ko izindi hano aravuga ngo yandikiranaga na Serubuga ibyo bintu wigeze ubimenya yuko Serubuga cyete otro chose Serubuga parce Serubuga je crois que il était chef d'état major et il est chef d'état major adjoint chef d'état major wungirije Habyarimana OK c'est tout oh Serubuga bari bameze nabo nk'aba president bari bameze nk'aba president hari nibyo bakoraga ndetse Habyarimana tatu bibi hari ibintu bibi bakoraga Habyarimana atabizi ni kuvuze cyaje vuro di franchement muze hakize imana nagira ngo nongere umbabarire ngo subize inyuma gatoya waruvuze ngo Baserubuga hari ibintu bakoraga Habyarimana atabiza akabimenya nyuma akabimenya nyuma nyine ibyo bintu ni nk'ibikise mpa nk'urugero urugero naze ubu la plupart des ministres de Gitarama bagiye bapfa atari Habyarimana utanze urudu ari Serubuga yitanze bikava mu gisirikare kanono ukamwiteka byose ku gisirikare cyahoze kirusha ingufu igisizi Hakizimana ndagushimiye cyane kubwa aka kanya wahaye ijwi rya Amerika ndagushimiye kure seigneur vugarde toujours bon travail Washington ijwi rya Amerika ubu yari Alphonse Hakizimana wari kuri mikoro y'ijwi rya Amerika i Musanze twakoresheje ikoranabuhanga kugira ngo tuvugane ku buryo bwumvikana tubifashijwemo na mugenzi wanjye Claude Ganza mu Nyamagana mwabyumvise izo mvururu zari zigamije gukurura umwuka mubi mu gihugu abanyeshuri cyane cyane abatutsi bari rukanywe kugira ngo inkuru tuyive muzi twabatumiriye umwe mu banyeshuri birukanywe icyo gihe yigaga mu shuri ry'igitwe mu cyahoze ari prefecture agitarama uhitwa Imuhanga yarirukanywe ahunga igihugu arigara minuza ndetse akora n'ubushakashatsi kuri icyo gihe cyabanjirije kudeta yitwa Josias Semujanga yanditse igitabo yise Le Récit du Drame Rwandais amateka y'amarurerwa yabwiririye u Rwanda kazi neza ku ijwi ry'Amerika wari uhibereye nabivugaga mu kanya uko byagenze warabibonye tubwire uko wabibonye ziriya mvururu zabaye mu Rwanda zateguwe nande ni Kayibanda baziteguye cyangwa se nabandi babikoze ndashaka kugaruka akantu gatoya n'ubu nkibuka kandi ka gisakaba impimbaro muri 72 ngera ni ku itariki ya 20 z'ukwa kane niba nibuka kuko narabyanditse Radio Rwanda yagize ijambo ry'ibanze ivuga ku bintu by'abaga i Burundi ubwitanyi bw'abaga i Burundi icyo gihe twari n'abana ku buryo kuri twebwe bamwe tutari tuzi ko ni Burundi haba abatutsi noneho bagenda bavuga ngo abahutu barapfaye noneho abanyeshuri bakikiriza kuva uwo munsi igihembwe cya gatatu cyari kitangiye mwumva mu kwa kane guhera tugarutse mu kwa cyenda dusanga hari umwuka mubi uwo mwuka mubi ntiwigeze ushira kugeza ubwo mu kwa kabiri hagati mu kwa gushira twagiye mu gitondo tugiye muri refetwari tubona lisite y'abanyeshuri bagomba bafite amasaha abiri kuba bavuye ku ishuri nanjye nisangamo buri mwaka bagendaga bahera kuri
buri mwaka kuva hejuru kugera hasi yagegera mu bakabi turagenda nta muntu avuga ko ari waturi urwara icyo gihe ndibuka twafashe imodoka n'abahungu batatu twajyanaga inyanza kugira ngo subiri wacu ku mayaka ubwo ariko ntabwo twatinze twaheje dufata utuntu turagenda kuko bari baduhaye amasaha abiri ko nyuma y'amasaha buruhaguma ubuzima bwabwe ntibumubaza ariko se mbere y'uko ukomeza bari babahaye amasaha abiri abo ba ni bande ni direkiteri w'ishuri abwiraga ngo mugende ni bagenzi banyu babwiraga ati ni mugire bwangu umusohoke abo ni bande hari urupapuro rwanditse ngo abanyeshuri bakurikira babe bavuye ku butaka bwa koleje mu masaha abiri ntabwo byari sinye amariste kuri buri shuri bayagiraga paro d'alfabetique donc on a ni dare anonyme icyo giye ndibuka muri masaha abiri twahise nge n'undi mugabo n'undi musore twiganaga tujya kwa direkiteri kuko yahise atubwira ngo baze baduhe amafaranga yacu tugende noneho turamubaza tutese mutwiruka niki twakoze iki umunyamerika agira isoni areba hasi aratubwira ngo ni ibibazo bya politike bitamureba turamubaza tutese twebwe ko turi abana yari afite imyaka 16 na mugenzi wanjye nanze kuvuga izina yari afite 17 politike dukora ni iyihe noneho akuru ubwanwa agira isoni ati nimugende kubera ko bashobora kubamerera nabi ntacyo nabafasha baduha amafaranga yacu yari asigaye y'umwaka turagenda yagihembwe nuko twavuye aho abajya ku kibuye bafata imodoka igenda ajya ku buhanda abandi bajya igitarama abandi nuko dutandukana dutyo ntitwongeye guhura wumvise na Hakizimana Alphonse wemera yuko yagize uruhare muri izo mvururu wigaga mu by'Imana ariko se wowe mu bushakashatsi wakoze wasanze arinde utungwa gatoki udahereye cyane ku bya Hakizimana avuze n'uwavuze wowe wasanze arinde koko ikintu cyantangaje navuga naheraho kuva icyo gihe muri 72 hera wabonaga ko hari nk'ubutegetsi bubiri hari ibintu byakorwaga bitavugwa nka biriya byo kwirukana abakozi ba leta kwirukana abanyeshuri byose byabikorwaga de façon anonyme njyewe icyo gihe mu gitabo kuko ntari narabona ubuhamya ndavugaga ko ari siroti yabikoraga nyuma yaho ibitabo byinshi byarasohotse bibyerekana n'ubwo buhamya buhari ubona Kayibanda ubona ko ubutegetsi bwe bwari bugeze kure ni conclusion nakize kubera ko abasirikare bashaka kumukorera kudeta ntikubera iki ndabyerekana ko icyo gihe abasirikare nyuma yaho ba Kanyarengwe ba Buregeya yaboreje kujya gutegeka amashuri bagaruka baza nyuma muri mu kwa karindwi baje gutegeka nuko buriya ngo navuze muri icyo gitabo ko inkoni ijya ikubise mu kebo irenze urugo nyuma repubulika ije ubutegetsi bwariho buvuyeho Kayibanda yananiwe gushyiraho repubulika repubulika ni ukuvuga iki ni ubutegetsi bwa rubanda rwose nta muhutu nta mututsi nta mutwa icya kabiri hari amaparti yo muri opozisiyo yari yaragumye nkuhangaye intare radeli muri 63 inyenzi ziteye abo bari imbere basigaye ba Bwanakweri ba Bandazaro ba Rwagasana bari barajouer le jeu politique bari baremeye kuba abantu bakore batavuga rumwe na leta ariko bakorana mu nzego za leta bose arabica abaciri urubanza muri 65 pariti parmehute ya pariti unique na porosoma abatose babahamwe muri 69 abo ba elite z'abahutu basubiranamo ibyo bise guta umurongo babica mu mpaka bo muri noro nambonye umutwe wa premier president noneho batangira gusubiranamo ubona rero ko ukurikiye ibyo numvise noneho nyuma ubona ko abasirikare kugira ngo bamu muri 72 wabonaga ko hajemo ya disikuru yo kugaruka ku batutsi ari kubona ko hari abandi bashaka guteza imvururu mu gihugu nkeka ko biriya by'imvururu numvise
na témoignage ya André Sebatware wari ministre wa ubutegetsi bw'igihugu ubutegetsi bwari bunaniwe atagibasha guhagarika imvururu ariko niba bwarananiwe bwarananijwe uko yeka ubona ko hari nka indi pouvoir occulte arrive yo kudestabiliza ubutegetsi ku buryo Kayibanda atarakibasha guhagarika ziriya mvururu zitangiye icyabaye gye mbona ahubwo kibi cyane nuko bashatse guteza imvururu zituma birukana abakozi b'abatutsi birukana abanyeshuri b'abatutsi birukana abaganga birukana iki kugira ngo bibe impamvu yo gufata ubutegetsi ariko ibindi byose wabonaga ko ari ni nkabo babi iyo nise pouvoir occulte niyo yabiteguraga kubera ko Kayibanda atarakibasha kubikora ikindi wibuke ko Kayibanda bamukuyeho yagombaga guhindura nanone manda ubundi zari manda ebyiri yaragiye kwiha noneho manda indeterminée urumva rero icyo nshaka kwerekana ni ukwerekana uburyo Kayibanda yaguye mu mutego nawe ubwe yateze kubera ko yaza kuba yara respecte constitution akareka amaparti d'opposition agakora abakora coup d'etat byende bari kuyikora ariko ntabwo bari kubona legitimité ku bantu bose mwarimu Josia Sese Mujanga ndagushimiye cyane ku bw'aka kanya wahaye ijwi ry'Amerika murakoze Washington ijwi ry'Amerika abantu bakomoka mu karere kamwe barafashwe bafungwa amaherere bakorerwa iyicarubozo barapfa imirambo yabo ntiyaboneka leta y'u Rwanda yemeye ko abapfuye bari mu maboko yabo igihugu cy'u Rwanda kiriho kizahoraho umwenda ufashwe na leta runaka wishyurwa na leta yisimbuye amasezerano yasinywe yubahirizwa uko yakabaye Jean-Claude Hodadi n'umunyamategeko ariko akaba ni impfubyi inkurikizi za coup d'etat Jean-Claude Hodadi kaze ndeza kujwi bya Amerika murakoze cyane nanone Venuste kutuhi kaze turabashimiye rwose ibiganiro mukomeza gutambutsa none biri yabyabaye amategeko abivugwaho iki nubwo habaye urubanza rukarangira ntago twajya mu mategeko menshi wenda uko amategeko abyita nta ushidikanya ko ubona ko ari ibyaha byibasiye inyoko muntu ariko burya kuvuga ngo inyoko muntu ibyaha byibasiye inyoko muntu ni bigari cyane kuko ntago twakwinjira cyane mu madetaye kuko ari amakuru menshi tubona tutarabona ariko wenda ubwo nyuma byazinjirwa mu madetaye ariko ni cyaha kibasiye inyoko muntu ariko by'umwihariko kitareba byonyine ari amazina agenda avugwamo yababigizemo uruhare gusa iriya ni leta yubona ko eta majoro y'igihugu ariyo ibirimo igihugu kibirimo kibiyoboye buriya ni icyaha cya leta mu gifaransa bavuga crime d'etat ni icyaha cy'igihugu ni amateka ni ubwo kiba kinjiye mu cyaha cy'igihugu ikaba ari crime contre l'humanité numva nagarukira kuri iyo qualification ibindi ni detaye muri za procedure gikurikiranwa gite n'indi gikurikirana ntago ntekereza ko ubu ngubu nabibonera akanya gahagije ariko na leta yariho icyo gihe ndavuga leta ya president Habyarimana icyo cyaha yarakemera bivugaga mu kanya yemeye yuko abantu bapfuye bari mu boko yabo ndetse baza no guhabwa ibyo bise impozamarira mbese twavuga yuko ibyo bintu bihagije ubwo leta yemeye icyaha ku rwego rwacu twe turacyafite amatsiko menshi turacyafite icyunamo turacyashima abavuga turacyashima abatanga amakuru ariko hari ibindi bya icyaha cya leta nk'uku kiba ari icyaha kiri drone sociale kuko kiba cyahungabanyije n'abaturage leta ubundi yagombye kuba hari igira iki kivugaho yemwe ibi birenga leta burya biba ari icyaha cy'isi muri rusange nta gikwiye kuba kivugwaho gikwiye kugira umurongo gihabwa gikwiye kugira uburyo n'abanyarwanda bakimenya ariko burya ni leta ibigiramo uruhare kugira ngo abanyarwanda bakimenye kuko bitanga amasomo hamaze iminsi havugwa ahantu noneho hazwi umuntu ashobora kudoma hazwi havugwa ko ariho
hashizwe imibiri y'ababyeyi banyu niki muteganya kuba mwabaza leta ngo ibafashe ku buryo ejo cyangwa ejo bundi mushobora kuzahagera mukahunamira mukahashyira urwibutso rw'abantu banyu mwabuze twe kugeza uyu munsi turacyatatanye buri muntu mu gahinda ke buri muntu n'amatsiko ye muri ano makuru tugenda tubona kuvuga ngo twasaba leta ahari ngira ngo ibiganiro birangiye tuzaganira twumve icyo twasaba ariko wenda na leta irabyumva ngira ngo buri wese abayumva ibiganiro buri wese uwo bireba abakwiye kugira icyo akora ariko twe by'umwihariko umbajije nkanjye ngenyine nge nzahaguruka nge kureba aho hantu ariko nkatwe muri rusange dukomoka kwa babyeyi nta buri wese arakihugiyeho wo duhuye turaganira tuti wabyumvise ntago dufite rero organization yatuma tubanga tuzasaba iki ariko turizera cyane ko leta nkeka ko ibyumva niyo buriya ya yazabigira muhimbaraga ariko twe natwe tuzakomeza dutekereze ngo byagenda bite. Jean Claude Hodari ndagushimye cyane kubwa kakanya wahaye Ijwi rya Amerika. Yego ngenda bashimiye cyane Ijwi rya Amerika rwose ntituzahwema kubashima mukomereza aho rwose namwe muri gukora igikorwa cy'ubumuntu.